Tekambanze shimire Senduku Museveni na Jire Mulumba kuba mwaje gusubiza ibibazo byaba batwandikiye. Murakoze munyamakuru Senega kwa urakoze cyane kandi usuhuze uwo mwene wacu umuzalendo Jire Mulumba. Umuntu urize kandi ari kunyuma. Ari marakumva nawe turamushimiye Jire Mulumba nawe wakoze cyane kwemera kuza gusubiza ibibazo byaba batwandikiye. Murakoze cyane nanjye ndabashimiye nashimira na Senduku Museveni ariko musaba kwa none watatukana gira ikiganiro cy'ikinyabupfura. Okay, ariko mbere yuko mpa ijambo aba batwandikiye reka mbanze mbabaze, turimo turumva ko aho muri hari imirwano irimo iraba hagati yanyu aba bazalendo n'umutwe wa M23, ibyo byaba ari byo Jire Mulumba? Ibi nibyo n'ubu tuvugana nge ubwo nuko nirageze gatubwira ngo mbona akanya ko kuvugana ku barwandeguje. Imirwano irakomeje hagati y'aba zalendo nje nitaba zalendo alisi wari n'abafo wa zalendo dushamirana nye nyine na uriya mutwe wita M23 aho bitwa Kirori Rwe Burungu Kabarekasha Kizimba ni muri teritwari za Rucu na Masisi nyine muri Kivu y'Amajyaruguru. Reka tubaze nawe Senduku Museveni, namwe aho murashyamiranye murimo murarwana? Kuko Jire Mulumba bivuze ni ukuri koko, ariko twatewe ubu natwe turimo turigwanaho ntabwo aritwe twateye, twe twaturikiye muri sisaya kuko twabyubahirije nibo baduteye, ubu rero turi kubivuna. Ariko umutwe wa M23 wasohoye itangazo muri kino cyumweru kigitangira uvuga ko ari mwebwe mwabateye. Urabazi barana banyamayere kandi utarakoranye nabo ntiyabamenya. Na Jire Mulumba mbabarire nk'uko abivuze nawe ntongere gutukana yita abantu ngo bari mu kwaha kw'abandi. Aho ngaho avuze Burungu na hehe n'ingabo zanjye zihari na bazalendo nka Jire Mulumba ntabyo gutukana, ariko bari abahungu iyo bashatse gutera babanza kwerekana ko aribo batewe, nibo baduteye twebwe nta muzalendo wigeze batera ahubwo nibo baduteye, ubu turimo turabivuna. Ubu murabivunira hehe rero, imirwano irimo irabera he na he? Imirwano iri ku nturo, iri Burungu, iri Kirori Rwe nk'uko Jire Mulumba bivuze. Ibyo avuze ni ukuri. None se ko Jire abivuze murimo murarwanira hamwe, mushyize hamwe murwanya umutwe M23 cyangwa pareko irimo irarwana ukwayo na CMC ikarwana ukwayo? CMC ifite umuyobozi wayo, ifite n'abasirikari bayo, pareko ifite umuyobozi wayo. Ubwo rero twese umwanzi ni umwe, ni M23 niwe turimo tivuna, ariko commandement ntabwo ari imwe kuko CMC ifite commandement yayo irimo irakomandinga gukubita umwanzi. Ubwo ni ubuyobozi. Na pareko irimo irakomandinga gukubita umwanzi, ariko nta migwano iri hagati ya pareko na CMC tayo, ahubwo turi gukubita umwanzi. Aha, hanyuma se wowe Jire Mulumba, iyo mirwano murimo murarwana n'umutwa M23 mufatanyije n'ingabo za leta FRDC? Oya, ingabo za leta dufatanya nkuko twabivuze, tutugwana bupfubyi gwana bupfubyi kuko siho twatangira urugamba, turufitemo ubunararibonye, turwana nk'impfubyi, turwanira ubutaka bwacu, turwanira abasogokuru ubutaka bw'abasogokuru, turwanira ababyeyi bacu n'abana bacu. Leta niyumva ko yadufasha muri urugamba kandi ariko urwo rugamba rwa leta nyine izadufasha, ariko kugeza ubu turafatanya hari izo force za IRC mwumva zangunga ziduha na ubufatanye dufitanye nabwo, aho gusanga uko biri kose bari gukorera mu kwaha ku mwanzi nabo bari gukorera umwanzi muri make. Naringe no gusizengura gatoya, ingabo z'abazalendo abita bavure abazalendo bose turi gukorera hamwe, ari koordinasiyo ihari, wenda nashaka gusohora gato Senduku ariko ari gushyira amacakubiri uko ndayahari. Kandi ingabo si za Senduku ahubwo ni abasore bitanze, wenda turabigeraho muri development byagiye birahinduka kuva twakora ikiganiro cya mbere. Ariko se none se ibyo avuga se sibyo, ubu se murimo murarwana hamwe nabo kuko we ari mu mutwe wa pareko, aravuga ko ubuyobozi butari hamwe nubwo mwese murwanya umwanzi umwe ariko ubuyobozi buratandukanye, niko avuga? Twebwe muri vizio cyangwa se mu ntumbero yacu dufite nk'abazalendo kamilifu kumva ko buri muntu wese ukeneye kurwanya umwanzi yaza akamurwanya, aho kugama cyakubiri turwanya twitwika amazu wo gushenyera abaturage
hagati y'abitabaza rero n'abatari bo bitakagombye kuba niyo mpamvu kuba twakora kino kiganiro hari byahinutse kuri tere wose ndugu nubwo turi kuvugana wenda nemeye ko tuvugana ariko njye simvugana nawe nga perezida wa Pareco kuko abo yitaga ko bahagarariye hari umwita Kigingi ni umukomanda wa Masisi hari umwitwa Mahoro hari uwitwa Matata abo bose ngira ngo ntabwo bahagarariye kubasanze adakura byiza hari ibyo yitwaramo nabi baramuhagaritse na n'ubu ndiko sendu gatabesha ko yagira Masisi cyangwa si n'ahabaye imanza yaba yinjije kubona leta yari mu mirenga imwe ya Misi aratoroka none se uwo Kigingi murimo murakorana ariko Kigingi abasirikare be bari kumvise ko bagomba kugwanira igihugu batagendera ku mwinga bitekerezo iturutse hanze ubu bari ku murongo Matata abasirikare bari ku murongo Mahora Matata abasirikare bari ku murongo ariko ndi bahabwa amategeko na Sendugu kuko hari ibyo atitwayemo neza kandi udatavugira no kuri za radio nabo bamushishikarije ko yahinduka akaza akabuza rendo muzima Sendugu Museveni ibi jiravuze nibyo koko ntabwo mukiri hamwe na bakigingi nuko umunyamakuru Fenero yakoze cyane nuko bitemewe ku muntu utatumiwe ajya mu kiganiro aya masaha tuvugana ndi icyugi ndi kumwe na General Kigingi ni Lieutenant General muri kumwe aho ngaho none ngabo zagiye imbere niba muri kumwe aho ngaho wa muduhaye akatuvugisha niba muri kumwe mbabarira gatoya ingabo zagiye zavuye hano mu état major zivuye hano ziragenda zayobowe n'uwitwa General Major Birikoriko yungirijwe na General de Brigade Innocent Kigingi dufite ba Kigingi babiri ubu bari kugwanira kirorirwe urumva ni umuhanda gugana Burungu ugenda ukagera za Gicanga abo barimo bararwana aho ngaho banyize he nibyo nongeye kuvuga ubishize sijire murumba wabahaye inzira yamara kabesha ngo hari umuzalendo ngo nutari umuzalendo ni umuzalendo wahe utanga inzira ngena narayivuze n'ubushize nave hariya wari aremba tanga kuko ni kitso ahaze bahaduhe amasaha abiri murebe ko tutaba tugeze ibugari bageze hariya kirorirwe bageze nturo bari baciye he tibaciye kuri jire murumba urahakana rero yuko hatari amacakubiri hagati yanyu ko batagukuye ku buyobozi abo basirikare ko bativanye ku buyobozi bwawe sinigeze mvaho ahubwo wowe gira gutya ni kiganiro cyanone udushakira ikindi kiganiro nibuzagarana na Kigingi nibuzagarana na Matata bakubyire niba ibyo avuga arabivuga mpande wigeze ubona itangazo bivuga ngo Museveni ngo ntakiyobora reka dukomeze rero none aho murimo murarwana muri kumwe n'ingabo za leta za FRDC twebwe turabazarendo ntabwo tugendera ku mategeko ya FRDC ari izo ngabo za leta twebwe turabantu bafashe irwanisho kugira ngo twigwaneho nkanjye kukubwira aya masaha tuvugana ndi Masisi ariko ingabo zanjye nazihaye amategeko zigomba kugenderaho zijya imbere kuko twumvishe ko umwanzi yamaze kwinjira kwa Jire Murumba Jire Murumba yamaze kumuhinzira turagenda tuza guhura nazo ubu turi guhondana turi kubivuna none murabivuna muri kumwe na FRDC twebwe turi kwigwanaho dukurikije kiragika cyo cya 64 na 63 cyo muri mu mategeko nshinga ivuga ngo umukongomani wese aho ari agomba kwigwanaho igihe igihugu cyatewe ariko cyo nari nkubajije niba kuko iyi mirwano igisirikare cya Kongo nacyo kiravuga ko cyahagurutse kurwanya uwo mutwa M23 none muri kumwe murimo murarwana hamwe uko nakomeje kubikubwira twebwe ntabwo tugwana ngo turi kugwana ngo turi ingabo za Kongo twebwe turabazalendo ntago mufatanyije rero na leta ingabo za Kongo zakubwiye ko araho ziri kugwana ku ruhari rwabo natwe turi kwigwana nk'abaturage b'abakongomani okay reka noneho duhe ijambo aba baturage batwandikiye bashaka gutanga ibitekerezo byabo hanyuma bakansaba yuko mbahamagara bakabibariza ibibazo bu bwabo barashaka rero kubibariza ibibazo Teofili Mbemba ijambo ni ryawe ngaho babaze yaba Museveni Sendugu yaba Jire Murumba ubazushaka
Yego ndabumva kandi murakoze Fred Akwaya. Kibazo cya mbere mbabaza bombi bakinsubize. Eske n'abakongomani koko bansubize icyo kibazo bombi. Reka duhere kuri Jules Murumba. Mje kibazo hari bo ndari mbamba ugisubiza kuko wenda sinzi nimbamba kibajije ya du mukongomani uzuye jana kujana bukiri rugari muri territoire ya Rutshuru province ya Kivu niho nijye amashuri abanza niho nijye yakurikizaho na kaminuza nayigiye ku mujyi wa Goma aho bita kuri ISC Goma bumvise impamyabushobozi mu mashuri y'imibare nabonye umwaka w'2011 Sendugu Museveni ndakumva cyane amasaha tuvugana ngende umukongomani nitwa Sendugu Hakizimana Museveni mvuka muri territoire ya Masisi ya Hepfo Kibali muri lokalite ya Muho nize amashuri abanza ku kigo cy'abagaturika kuri Mururu ndangiriza amashuri yisumbuye ahitwa Masisi Institut Bustani mu mibare ndagenda njya kuri kaminuza mfite impamyabumenyi mu byo bita fizike ibinyabugenge narangirije Bukavu ku ESP Bukavu. Teofili urabyumvise? Nabyumvise noneho. Intego yanje ni ingingo kubiyemeje kuba ari abakongomani ntumva barize bareke irugamba bacangamo nazo za fizike na za mati izo mibare hoya ahubwo bagende ku nzira nyakuri y'urugamba. Umwanzi wabo nimba bamuzi batubwire banatubwire n'impamvu bo baterana amagambo kuri radiyo ku mamedia kandi bazi ko bagomba kugira ngo bahure barwane bamenye ngo umwanzi ninde ubanyaga igihugu cyabo cyangwa ubutaka bwabo kuko burangatwe turi kuterenga abakongomani. Nanone iyo twumvishe ngizo mvugo tukareba n'ibikorwa bafite tubura niba twakuba klasa twabashyira mu ruhe ruhande none nibatubwire imbambu nyamukuru ituma batagomba guhuza kugira ngo noneho barwanirire igihugu abana babo abanyirasenge base imiryango yabo cyangwa se ubutaka bw'igihugu cyabo babukombowe buve mu maboko y'umwanya batubwire imbambu bo baryana sasa. Ngaho Jules Murumba. Yego murakoze cyane bwana Teofile ndagushimira ko numva ufite ibitekerezo byiza kuvuga nk'umugabo. Ni kibazo kandi ko bibabangamiye nangwa siko bitabashimisha ko natwe bitadushimisha ariko mbere yo gusubiza bana journaliste uramba kanya gatoya sobanurire uyu mwene mama nangwa mwene data iyo amateka gatubanye niyo gatujyana ariko ujyagize kuyahina nyaboneka dufite umwanya muto. Ndayahina nge ndabwo nsubiranamo na Sendugu Museveni kuko mu mateka yanjye abanzi neza natangiye resistance d'umu partisan de kuri kaminuza jikira pareko ariko ndari muri pareko ndari aktif n'umunyeshuri nyuma ibi 11 na 12 13 M23 yatangira naye ni turatubeshe mu rukuryana imvugo ziri kubigaragaza rukuryana. Ah Teofile reka gusubize hanyuma nawe urabona umwanya. Yego Jules komeza. Ubu rugamba twarutangiye neza kwinjiramo 2012 rero maze umwaka ndangije amashuri turarwana kandi turarunesha tumwe na General Bauma na Mamadou tugwana nk'abazalendo bagwana nka FARDC ariko turarunesha. Nyuma yaho twarakomeje urugamba kugeza igihe cyo M23 yatangiye kongera kwisuganya 2015 na 2017 igihe bamanuraga indege za FARDC ari mu Kirunga kwatuye dutsinze urwo rugamba abasirikare bari bafashije leta bande kubaha ibihembo kuko barabihukana ati nabangira kudusubiza mu buzima busanzwe tumaze imyaka itatu igitora na kamina. Urugamba ruruje turureba twanatangiye kurumenya mbere banaradushatse kugira ngo baduhe amafaranga tudukore n'umwanzi turajyanga abo badutumyeho ni abantu bazwi abuno bagihari bari no kwiyamamaza n'abadepite bashaka kubwira abadepite. Nyuma rero Sendugu yatangira urugamba rw'umuresista kuko yarahagarariye pareko tugenye ndi ku mashuri ariko ageze nyuma 2012 na 2013 Sendugu yarashutswe aragendaga muri M23 abakadire politiko wa M23 turugamba rwa resista rwaro Sendugu avutse ejo bundi mu kwezi kwa 11 2022 yasanze urugamba twaradutangije rw'abazalendo nyuma yatumwe aje kugira ngo aze baze kuzambya amateka meza twandika ku bazalendo bunge bashora intambara z'amoko hari hagati y'abahutu n'abahunde kugira ngo dutumbiye umwanzi.
ijo rero ngewe nubwo wabuye mwene mama nubwo wabuye data igihe cyo utaje kugira ngo uzane ibejya ujongere ku nzu turukubaka ukaza wiyorobetse nita umuzalendo utariwe abantu ngabo rero nubwo wabari data aje kuzambya yari hanye yakuhana kaza akayoborwa kuko no muri kiliziya ntabwo waza warakoze ibyaha ngo ubwire padiri nangwa ubwire pastor uko umanza wicuza ibyaha byawe bakagucunguza uburyo mwete bakareba ko wahindutse nyakuri bakabona kukwita umuntu muzima no bazenduku yatumubwira ngo aje kuyobya abasore niyo mpamvu n'abasore bamutaruye uyu munyamakuru ndaguhuza na porte parole umwe wa pareko nanza ngo mwaravuganye wumve ko senduku bakimwemera hariya hejuru y'amatiku n'abamwubatsi bamwe yarabahindutse yirwa batuka mu marezo sosiye bita ngo ni imbwa bagire ubwo ari umuntu nguwo ngewe nubwo tuba dushaka kubaka nangwa turi gushaka kuganira igihugu cyacu sinzafatanya n'umuntu wanduye nangwa uje kunyanduza aho bishoboke oya tama cyakubiri arimo rero mugenzi wanjye abyumve neza ko tama cyakubiri ufite urugamba rufite itangiriro ufite niyoborekeza oke Teofili urabyumvise nabyumvise gusa ni uko aho ngaho imvugo yongera niko bavuga abakuru ubwo baje bamenya ko no kuri radiyo baba babumva n'ibiri mu tere babirora donc ibyo avuze ntabwo binyuze kuko ko nabo ubwabo bari mu nyungu za politiki ubwo bagiye kwitwara ngo ababandi uriya wumisha abaturage amaso ati ndi kubavugira ejo naza mu muvuma politiki bati mundore ubwo nibwo nawe ndi kumva abo bantu ariyo nshatse kwerekeza ngo reka numve rwanda muzehe senduku senduku Museveni arakantu nari nibagiwe avuze ko yarangije amashuri muri 2011 ariko ngiye narangije kaminuza mu binyabugenge ariyo bita fizike muri 2006 uwo ni umwana mu bana nigishije icya mbere icya kabiri nagusabaga yewe nka senduku Museveni kwa kiriya kinyuma cye cyambaye ubusa ngo jenera kigingi ntituri kumwe jenera matata ntituri kumwe jenera birikoriko ntituri kumwe muzaduha ikiganiro nicaranye nabo banararisabye kano kanya bahise babyumva bararisaba muzabaha ikiganiro bo ubwabo babinyomoze oke ngaho komeza icya mbere icya kabiri Jile Murumba nakomeje kubabwira kandi nkabivuga nkungana ngashimangira no mu kiganiro twagiranye ubushize navuze ko nk'ubu turi kurwanirira ikirorirwe uba wamaze kwambuka parike wanyuze irugara havuka bamaze kwinjira muri Masisi binjiye muri Masisi baciyehe ntabwo ariko Jile Murumba icyo ni icya kabiri icya gatatu Jile Murumba kubye nk'uyu munsi twebwe aho twarwaniye aho twarwanirire nabo burungu yose tumaze kuyifata imisozi ya burungu yose tumaze kubirukana ariko dufite ubwoba ko Jile Murumba yazana nabo bene wabo bakaza tena bakakora contract ariko reka mbanza aho ngaho mbere gukomeza reka nibutse ko iki kiganiro turimo turagikora ari kuwa gatatu iyi tariki ya kane z'ukwezi kwa cumi mu 2023 kandi yuko umutwe wa M23 ntabwo uri hano kugira ngo unyomoze ibyo uri muravuga ngaho ukomeza urakoze cyane niba ibyo ndimo mvuga wenda naba ndi kubesha nka Jile Murumba uri umunyamakuru nawe abaza iburungu hameze gute twamaze kubakuramo twari turi Kibarizo twari turi ikarongi ariko twumvishe ko Jile Murumba yatambukije umwanzi byabaye ngombwa ko tuza ubu ngubu twamaze kubafata ibyo mvuga ni ukuri Jile Murumba arahagana he nawe yaje kurwanira iburungu atayi wabi rugari irugari buno hari bande nakubyiye ubushize ko Jile Murumba ajya mu Rwanda narabivuze ko aramaze icyumweru yagiye gufata ifaranga nawe ubwo arabyivugiye ngo babahaye amafaranga barayanga uwaguha amafaranga muba mutari kuvugana baramuhamagaye none atangiye guhakana ariko imanza kuko byemeye ati subiza Teofili arimo aravuga ko muryana kandi mwese muri abanyekongo arababaza impamvu yewe ndi umukongomani nakubwiye ko mvuka imuho ikibabi muri teritwari ya Masisi nta naho duhuriye n'u Rwanda kuva ikibari kugera mu Rwanda na masaha garengane ku modoka ariko Jile Murumba uwe ari ku muryango ntabwo turyana ahubwo Jile Murumba na ibuga bugambanye ubwo muraryana bigo kugaragara mu mvugo y'ubuka none umwanzi adui wanajye kumubwiza ukuri Jile Murumba yadui kuterero na kubyire position ze zibahe cyangwa se kugira ngo tukirangize Bemba mutugerageze
jire murumba ave hari yari aze hano igatoyi cyangwa se hano ikabore muri eta majoro za kigingi bagiye iminsi ibiri wumve ko ari umwanzi uzongera guca hari cyo. Okay. Okay, urabyumvishe Théophile, rero ikibazo cyawe turakirangije, reka tujye ku wundi. Reka duhe ijambo na James Gard, dufite undi uri ku murongo nawe ni James Gard. James Gard, ngaho nawe tuguha umwanya ubaze ibibazo Sendugu Museveni na Jire Murumba ushaka. Bo, ndamanje nabashimira kabisa, murakoze. Mwagize neza kuba mwaremeye kumva ibitekerezo byacu. Mukadutumira nawe batumirwa bacu dukunda, kandi nabo ndabashimira kuba bumvishije ubusabe bwacu bakaba baje, nacyo ndakibashimira cyambere. Noneho ngiye kubaza akabazo abo bagabo babiri. Museveni arashinja Jire Murumba kuba ariwe ureka imipaka z'abanyizentura kugira ngo babashe kugera ino muri Congo. Noneho Museveni nawe agashinjwa kuba yari ari mu M23, noneho agafatwa nk'icyitso. Nje ndababaza bose, hagati yawe Jire Murumba nangwa se weho Museveni, umwanzi wacu baturage twe turi ku nzira y'ino ntambara, ninde hagati yanyu na M23? Noneho ikibazo cyanjye cya kabiri, ese ni ikihe cyizere mufite nk'amwe twita nk'aho dushyize imbere mugiye kutugwanirira ko mugomba gutsinda ubwanyu mudashyize hagati? Ese wa mwanzi wanyu we urabona mutari kumuhereza umwanya wo kubashobora kubatsinda mu gihe mutashyize hamwe? Baciye umugani ngo gushyira hamwe bitera imbaraga, ariko amacakubiri gakira imbaraga. None ni ikihe cyizere cyo mugite cyo gutsinda? Ngaho ni mubanze mwanzi icyo ngicyo. Ngaho Jire Murumba musubize. Yego, murakoze cyane. Nuko ndumvise amazina ye, ariko waturarikiye abantu bazi gushishoza no gutekereza, ndabibashimiye. Yitwa James Gard. Ndamanza nakosora James Gard. Ndamanza nakosora umuvandimwe Sendugu Museveni. Yari kuganira ku radio, ari kuganira nyine bikumvikana ko taktiki za tere mu rugamba atazizi, abazi hariya neza turi kugwanira ni buba bamusubiza kumusubiza, abazi amateka abazalendo twandikije hariya muri Rucuru kuva mu kwezi kwa gatanu kugeza mu kwezi kwa munani 2022, mbere yuko abayobozi bamwe ba gisirikare bakorera muri Kongo ariko batanga raporo mu Rwanda batwirukana ku rugamba ngo tuhave, abo nibo bazi ukunda urugamba twarucapaga hariya. Ari kubaza amaposition yanjye, wenda ndayibuta ndamwibutsa ko unabuno turi kugwana mu migwani hari coordination yahari, ndabwo nje turi gukora ibintu dafite coordination nk'uko ari kubivuga, nzi ko abazalendo bazima uko dukora sinabivugira ku maradiyo, turugwanira ikizimba hari ya kabalekashi ya Burungu, simbakana ko hatari abasore baturutse bari gutabara iwabo b'imasisi, ariko abasore bose b'abakongomani, abaturage bose b'abakongomani bose, buri muntu wese hari yumva ko uru rugamba agomba kurugwana aho kandi akarutsinda. Umusirikare uri hariya wese, umuturage wese yumva ko uru rugamba turarutsinda, ariko bagatumamo ibintu nyine abantu ngabariya bo kuza kuyobya gutera amacakubiri hagati y'abahutu mu bahutu, abahutu n'abahunde, abahutu n'abandandi, ubwo urugamba rukaba urudubi rukazamba. No mu gisirikare cya Congo siko cyananiwe M23, reka mbivuge, ni uko u Rwanda rufitemo abasirikare, Ubuganda rufitemo abasirikare kandi bafite imbaraga, bubatswe, ukumva? Niyo mpamvu wumva ngo hano hafashwe, naho urugamba rukozwe n'abantu bakunda igihugu batemera ruswa, ukumva? Ntabwo twarumaramo ibyumweru bibiri ni byinshi. Ariko urimo uravuga cyane u Rwanda, kandi u Rwanda rurahakana ko ruri muri iyo mirwano, bo barabihakana. Ibyo nibyo ngusobanuriye. Nongere nibutse Sendugu ko aho tugwanira u Rwanda, umupaka w'u Rwanda na Congo ni Parc National de Virunga, ni inyanja utashobora no gufunga, ariko uko baje kose tuba duhahondana nabo. Ubwo kubivuga ku maradiyo kuriya byumvikana ko adafite maitrise y'akarere, adafite na tactique. Ariko njyewe ntabwo imbuza cyanjye mu rukundo twinsubiza. Njye nabajije ibibazo bibiri, nabajije Jire Murumba, ese ikibazo cya Congo ni Museveni cyangwa se ni M23? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri nabajije, ni ikihe cyizere mufite cyo gutindura urugamba mu gihe mwebwe mwita uko muri kurwana mudashyize hamwe? Ibyo ni byo bibazo nabajije. Ikibazo cya mbere cya Congo ni ibihugu bituranye, u Rwanda n'Ubuganda bifashijwe na mpatsibihugu, ariko ibyo leta y'u Rwanda irabihakana.
ndagiye yigeze byemera nabivuze bwana pasha mpasha bare ndugendere kugiwanda rwakwemera kuko rwanda ndagugwemera bahanuye n'indege habyarima ndagubigeze bakiyemera ngo komeza komeza subiza gadi nyuma yaho ikibazo cya kabiri nu abakongomani linda ndende umva ko bafashe umwanzi gushenya wabo icyizere kirahari rero kandi mbwiye nsubize James musubiza ngo icyizere cyo gutsinda kirahari kuko ngiyewe uje tuvugana nizera n'Imana n'urugamba turimo n'urugamba rushushanyije kimwe n'urugamba rw'abana b'Israheli abagambanyi bahozeho abapfubyaga urugamba bahozeho abajyaga ibyabuzwe n'Imana bahozeho ariko hejuru ya Yoshua na Kalebu abana b'Israheli batashikanana urugamba tujye kuzarunesha n'u Rwanda ruzakoresha abandi ijana ku ijana icyenda n'icyenda ku ijana gasigara umwe gusa ku ijana wemera ko tuzarunesha kandi tukarwana nk'uko Imana ibishaka tuzarunesha. Okay, reka sendo ku Museveni nawe asubize uko yivuze ngo yize imibare yize nabi amunyamibare uvuga gutyo amunyamibare avuga muri make icyambere ikibazo ugifitanyira Museveni ngewe n'uwijire muri umwe muvuga sindamubonaho n'umwe mu banyeshuri bigishijwe nabo nigishije sinamuzi ariko aravuze ngo yigeze kuba pareko Imana imufashe niba yarabaye we yarabikoze ariko nta pareko utagira habarizwa cyo ni cyambere. Icya kabiri urugamba tuzarunesha gute? Urugamba tuzarunesha igihe abantu nk'abajire murumba bajabuka bakajya iwabo mu Rwanda bazaba batakiriho ahubwo bakaza bagafatanya n'abakongomani nyabo nareba byubushize ko jire murumba yarumuhenge nange mfitaho ikibazo mureke gana Museveni mongere mbaze gucya ese kuba Kongo ifite ibibazo by'intambara ziri gutera buno nuko hari mupaka hariho nk'abantu ngabajire murumba ngaho nturiza nako ngako akunda gasubiza ngo wizire imibare utameze nk'iyajire murumba ibaye imipaka ya Kongo irinzwe umwanzi yagombye kwinjira hehe ariko ntabwo imipaka irinzwe na jire murumba ntabwo ari jire murumba urinzwe mu mipaka na leta irahari ikiganiro cya none ntabwo ari cyanjye na leta n'umushaka kumvuga na leta nabyo tuzavugana umupaka aravuga ngo ni muri parike muri parike nitwe Kongo yonyine ifite parike ku buryo itarindwa yigeze kudutabaza niri na rimwe ngo tumutabare nk'abazalendo ahubwo ni umuzalendo wabaye fabrike cyangwa se wacuzwe agacisha abanzi yanabivuze mwabyumvise yavuze ati twebwe ngo baradushase nka jire murumba ngo baduhe amafaranga ngo turayanga bamushatse gute cyuko bavuganye bavuganiraga he cyuko bicaranye ngicyo kigaragaza umugambanyi. None ni ikihe cyizere ufite nkawe Museveni cyo kuvuga ngo urugamba uzarutsinda ni ikihe? Uru rugamba kurutsinda twamaze kurutsinda niyo mpamvu nkubwiye ngo niba umunsi aho bari bamaze kwinjira muri Masisi twabasubije inyuma ariko dufite impungenge ko jire murumba arongera kubahisha. James Gandhi ngira ngo wumvishe uko bagusubije dufite abandi bategereje nabo kubaza ibibazo dufite uwitwa Sina Makosa Gatokane. Sina Makosa nawe reka tuguhe umwanya nawe ubabaze yaba Jire cyangwa se yaba Senduku. Oh yego murakoze Jire murumba ndagushimiye ku intervention yawe musaza Museveni nawe intervention yawe nayumvise ariko ndashaka kumanza n'ababaza Jire murumba na Museveni none mu gihe mugifitanye amacyakubiri muri kuba muzakinga urugamba kenge kibazo cyanjye cya mbere. Okay, ngaho Jire murumba subiza. Ariko amacyakubiri aba bavandimwe bari kuvuga nuko ndi gusobanura ndibumve no kuvuga ngo habaho umwijima hakabaho n'umwangaza uwo ni umucyo mu ijuru Imana yaremye yaraturemye iremara abamarayika iha Lusifero kuba umukuru w'abamarayika ageze hari igomeka ryatumye ijuru rishenyuka ryatumije Imana idakomeza kutubwirira ubundo njyewe nta macakubiri mfitanye na Senduku bisubiremo mvuga ko umusore wese wa Masisi umusore wese wa Rucuru umusore wese wa Nyiragongo umusore wese wa Kongo yumva ko uru rugamba rwe ahubwo abantu nibanyumvire ko tugomba kwiyama no gutera utwatsi buri muntu wese w'umugongomani wumva ko yayobya abasore abereka ko ari gukorera igihugu kandi ari kubavanamo amakuru ayaha umwanzi ibyo tubihashe twumva ko nta macakubiri garimo ahubwo ni ikibazo cya cy'imyumvire cyangwa se cya ideoloji cyangwa se cy'ingengabitekerezo niba Senduku avuga ko njyewe nkorera u Rwanda
sibyo namwibutsa ko urugamba nge nakoreje inama twakoze inama itariki 7 z'ukwa gatanu 2022 hari ipinga twayimaze iminsi 3 iyo nama nayo yabyukije umutwe wa Wazalendo niyo watumye ibibazo bya bibiri hagati y'abahutu n'abahunde n'abanyanga n'abatembo bihagarikwa hejuru y'urupapuro twasinye rwitwa pacte de non-agression kopiya yo ndayifite nayo batumira bwana journaliste urugamba twarutangiye hariya turi kumwe na NDC Renovelle turi kumwe na PCLS ya Karayiri na CMC ya nyobora ANCDH ya Jamari Imasisi turi kumwe na FPP ya Kabido muri Rubero abo bose twahagurutse hamwe turagenda tugwatangira kuganira umwanzi kumupaka kutuzambiriza rero batumye abantu bo kubaka ibindi byama kugira ngo bayobye abasore bifitanye ibibazo n'ibibazo n'ibyo histoire wari bari kuvuga ngo mbe amafaranga ngo navuze ko wambaye amafaranga kugeza na buno abakorera u Rwanda bari muri M23 abakomoka muri Congo uko bukiye nuko bwije baba bari gushakisha nimero z'abantu kugira ngo babayobye nabivuze mbivugije umutima ntabwo nje byamaranga mutima ari kunyita ngo ndi umwana ariko kuba umugabo usuguzura inzira kandi kuba umwana Dawudi yatorewe kugira ngo agwanye goli atamutsinde yari umwana muto mu bari bamukuriye sendugure kunsuzugura kuko nzi imyaka 5-6 kuko ubu nararibonye ndabufite sendugu niba ashaka gukorera igihugu yihane burundu maze bari abasore yari kubayobya kuko nawe amaze kumutarura ndago bazemera ko yabo bayobya nabo bandi basore bari gutubaza n'ibibazo bashishikarizwe kuza mu rugamba kugira ngo ibyo dukora n'ibyo dutekereza babyibonera ku maso yabo bazamuze gucunguza umwanzi ninde niho tuzari nashaka mu rugamba kuko tugiye kurunesha kandi amahoro agiye kuzaramba mu karere k'ibiyaga bigari amahoro agiye kuzaramba muri Congo no muri Afurika yose nzima n'isi nzima izatwifuza none murarunesha gute hakirimo amacakubiri nicyo uyu sinamakosa gato kane yabazaga muranesha gute urugamba mugifite amacakubiri hagati yanyu bivuze nani muri makeya mvuze ko nta macakubiri nge mfitanye n'umuzalendo wese n'umuntu wese ukundi igihugu kandi ukigwanyirira ariko nzagwanya abazana ibinyoma mu mateka y'abazalendo abemera gucinjuro bagambanira iwabo nubwo yaba ari data umbyara nzamugwanya okay reka iki kibazo nacyo rero duhe umwanya Sendugu Museveni nawe tugwaye umwanya subiza sinamakosa gato kane kandi subize icya mbere nuko nta mutwe w'abazalendo ubaho ku buryo uyoborwa n'umuntu umwe nta macakubiri mfitanye nayo kuko umutwe wanjye wa Pareco FF nta naho wigeze uhura na CMC nta macakubiri rero icyo nzi cyo nuko dufite umwanzi witwa M23 kandi ufashe kandi na Jire Murumba kane ibyo arimo arabaza mwembi ndumva murimo muravuga ngo nta macakubiri mufite hagati yanyu warangiza ukavuga yuko Jire Murumba afasha umutwe wa M23 ikibazo yarababajije ni gute muri butsinde umutwe wa M23 mwebwe ubwanyu mudahuje ntabwo Jire Murumba ari yatumye wa M23 ntabwo ari umwanzi ahubwo Jire Murumba ni umwe mu M23 nigihe ari kuvuga ngo Museveni ngo nabaye M23 nagiye mpawe mission na leta mbisubiremo leta injyana mission ndagenda ngeri wabo ndamubona Jire Murumba yirirwa yica abantu irugari atega amamodoka ndagenda M23 ndayisenyagura maze kuyisenyagura ndataha yigeze wumva ko nafunzwe yongere ntange akantu bita akantu nasaba Jire Murumba niba koko ari umuzalendo uretse ko tutarabazalendo ahubwo twitwa abareserviste Jire Murumba abareserviste ubwo ni ukuvuga abantu bari abasirikare batakira abasirikare b'igihugu nuko niko bisobanura noneho bafashe intwaro kugira ngo baze guhasha umwanzi bitewe n'uko igihugu cyari cyatewe none se uretse gato Sendugu none mwebwe abo basirikare banyu muri Pareco babaye abasirikare ba Congo mbere hari ababaye abasirikare ba Congo ka General Kiginji ariko ntabwo ari bose yari Lieutenant Colonel mu ntabwo ari bose hari nabaje kwiyuwa kuri twebwe bitewe n'iki bitewe n'uko igihugu cyari cyatewe none mukaba mwiyita ba reserviste mute ni ku itegeko rya leta ryasohotse rivuga ntabwo ari ngewe muduhe amasaha 48 Jire Murumba ave hariya mwa Birunga n'abafatanyaga nabaho ngaho bigira inyuma mu gihugu nka hano ho turi natwe tujye imbere mwumve ko iriya ntambara izongera kubaho none Museveni abaturage wacu babuze kuvugira abaturage bari batunze bahinga none buno
tuvuge ndari umwanzi ndari mzentrua yakiri byabo n'abazarendu banyu kandi namwe murabizi mufite amakuru yose none mwabikoze nk'iki kandi muvuga ko muzagwanira abaturage mugwanira abaturage muzagwanira abaturage bo mwakuye mu byabo bo mwasahuye mukabona indambara koko muzamahitimba abaturage batabari inyuma nagira ngo mbasabe ikintu kimwe uzanyaruke wenda mukore iminota 10 muze murera aho turi twegwe tuyobora nka pareko SS haratunganye hari amatungo amatungo y'ubwoko bose nta n'inkambi nini mumbarize jire murumba hayobora izo nkambi nizi ese ahubwo zinarahari ahubwo ko bashyiriye muri goma mbari mwumva impunzi zavuye muri masisi aho tuyobora impunzi zose zavuye ibicuro zavuye jire murumba ari he musaza mfeveni musaza ndakubaza ngenda kubwira ndakubwiye iwacu ubaje cyangwa cyondi y'abaturage duhura nabyo iwacu ni murambi ndangoko ihari inga twari dutunze ndama ingurube ihene byose byose abazarendo barajyanye kuvuga rero ngo abazarendo bajire mu rwanda none si papareko abazarendo bajire mu rwanda ntabwo ari abapareko abazarendo n'umba bari muri nyiragongo musaza ubajije neza mwana wa mama ahubwo ndagushimiye cyane uriya uyobora imurambi n'uwo bita amahoro ntabwo ari pareko SS ntabwo ari pareko yo kwa kigingi ahubwo n'uwo kwa amahoro ari nabo bayobeye no mu rubaya abo ngabo n'ibisamu nka jire murumba ariko namwe muri pareko Sendugu Museveni iki kiganiro bansaba kugira ngo mbahamagaze benshi baranyandikiye bambwira yuko ibyo wavuze wabeshye cyane yuko pareko mwaka imisoro muhagarika abantu ku mihanda bambwira yuko ngo harabo muca umusoro w'umwaka yaba w'ubutaka yaba n'uw'amatungo mwarangiza mukabaka amatungo yabo iyo bejeje ngo iyo batayabahaye murabakubita mukabica urubozo harimo n'abapfa ibyo nibyo bambwiye ari akandi kurujijo bamaze kubashiramo nagiraga ngo muzihangane mukoreshe ubushakashatsi bwanyu ndetse na za maneko zanyu zize hari abantu biyita abapareko bataribo barimo nk'amahoro wise generali akita ngo ni pareko ariko akandi kandi ngo ni pareko tukuru ariko twebwe turi abapareko FF bayobowe na generali lieutenant generali Kigingi twebwe aho turi haratekanye ushaka n'amashusho nabuno nayabaha mukayabona inka zirahari amasenka ziri kuyata ariko bari abandi biyitirira ngo ni abapareko bari kubajijisha aribo bariya uyu agize neza cyane kuvuga ko iwabo uri murambi twebwe ntabwo tugeze murambi none musaza ko muri abayobozi ngamwe iyo mwumvishe ngibyo undi ari kubacafurira izina mukora iki sasa kugira mutabare abaturage bo muvuga ngo muragwane ayo niyo mahirwe ngize kuba mwampamagaye kugira ngo mbivuge iyo mutampamagara se mwari muzabimenya ko atari twebwe turi murambi twebwe ntabwo turi murambi nushaka nakubwira aho tuvuye n'aho tugeze oya arakubaje ati ko mwa iyo mubimenye nk'ibyo bikorwa mubikoraho iki n'icyo arimo arabaza none nari mbizi ubwo mbimenye rero icya mbere nuko mbivuze icya kabiri ngiye kugira icyo mbikoraho urakora iki ariko nawe ntiyarabizi ngiye gukoresha inama ya high command zabagira imyanzuro nafashe Filemo Serusatsi reka nawe duguha umwanya ubaze ibibazo ku mazina nitwa Filemo Serusatsi abantu benshi cyane bamenye kuzina ryana ikinga abantu umuturage wa imasisi aho muri groupe ma ya kibabi muri lokalite ya kisonja hano mu rusisiro rwo irunigi rero akaba ikibazo cyanje ari kino icya mbere ngabandi kubaza na ni Sendugu Museveni ngo ko tuzi ko mufatanyije urugamba mwese ariko mukaba mubihakana buriya twebwe ubwo murabona ko bwe ubwo turafata ngo umwanzi wacu ninde urubwo umwanzi wacu ni Museveni gusa ibyo kibazo cya mbere kuri Sendugu Museveni icyo kibazo kimeze nk'icyabajijwe mbere twamaze kugisobanura nakubwiye ko njyewe ndi pareko FF ntabwo ndi CMC muri Congo harimo imitwe myinshi yitwaje ibigwanisho
kandi nta mutwe n'ugu na gumwe guyobora ugundi twatabaye kubera igihugu cyatewe uko byumva aho ndi kugwanirira na hakubyiye ndi kirumbu ndi kibarizo nageze burungu semuse nayo ifite ahiri aduyi numwe uretse ko aduyi yagize uwa kabiri witwa nde witwa Jire Murumba naho twebwe nta mutwe guyobora ugundi ariko yarakubaje ate se ubwo noneho abaturage nkawe ese barabona ko M23 ni umwanzi wabo cyangwa namwe muri abanzi b'abaturage nicyo kibazo yarabajije okay nange mumbarize ngo ese iwaba yamasaha tuvugana hari urusasu ruhari hari umuntu wibwe hari tungo ryagiye abangaho turiho hano irunigi mwazino minsi byabiri ngo gutunguka wenda ariko bari kumwenda umwanzi yatwingiye ariko mwazira minsi eba yukunyanyasanya ariko icyo ndahise kibazo nabagize neza ariko aha ngaho turi guca navuga ngo biri kugabanyuka gakeya gake ariko zigaragara ko wenda byaba ari uwo mwanzi ubashake kwivuna ariko mwazira amise batumireye nayo okay ngaho bazana Jire rero wari wavuze ko ushaka kubazana Jire Murumba ah Jire Murumba we ikibazo nari kumubaza ari nagifatanyije na Museveni none kwebwe turi ngabaturage tuzi ko nyine ijambo muzalendo ari umukunzi w'igihugu ahubwo twebwe niba tuvane mu rungabangabo tuzamenya umukunzi w'igihugu nangwa se umuzalendo nyakuri arinde muri Jire na Murumba ubu hagati niba tuvane mu rungabangabo turi ngabaturage kuko ntabwo bagwana urugamba abaturage batari kubasutse na batabafashije ahubwo niba tubwiye muri twe turi ngabaturage uwo twasutsena nangwa se niba abana kwihuza tukamenya ngo bose turasusenye gute turabafashije mubwo rugamba ngo bari kurwana Jire Murumba ndakomeza kubashimira nyine ko mwagaraye abasore abagabo bazi gutekereza nuko mudashyizemo umutegarugori wenda ngo batubaze ntago batwandikiye turabyifuza ko nabo bazajya batwandikira ibyo uvuga Jire nibyo byaba byiza kabisa kuko uburenganire nyine ni ugukora muri byose uburinganire mugenzi wanjye ndamushimira mubwira ko kubavuze ko byagabanyutse buno ibyo kunyanyazwa iwabo byagabanyutse mubwira ko nyine ari ya mbinduka ikiganiro mwaduhaye cyafunguye benshi ubwenge bahabara abayoba batabishaka ubu ngaba ntunge gusubiramo mvuga ko abasore benshi hari imaze zirushuru Nyiragongo na Kongo nzima twese turi tayari kuguhasha uyu mwanzi ikibazo nyine nabo batwingirira biyambika uruhu rw'intama kandi ari amasegajyana ubwo abo basore bose kigingi avuga matata mahoro bose bumva ko baguhasha umwanzi ikindi ndamanza nasengura neza senzuguye ari kuvuga gucanga ibintu kuvanga ibintu kugira urudubi si ibyo byiza ngiye numva navuga nkaganira n'umuntu uri kumva neza iyo tuvaniye tukana kandi abenshi basabye ko ndakomeza kuganira na senduku kuri radiyo kuko benshi baramuzi basanga amateka ye ariko ndi numvise ko hejuru yo kujijura abaturage nzakomeza kugeza igihe cyo azihana nawe kuko wenda naba na pasitoro nkamuhindura ikirumbu ikibarizo iburungu ikirori rwe nkubwiye imitwe ihari y'abazalendo bazima hari ya NCDH ya Shamari hari APCLS ya Karairi hari MDC Renove ya Gido hari abasirikare bayobowe n'uwitwa Janti nubwo abumva neza bose ko uru rugamba turufatanyije barahari mahoro ari gusigurwa ngo n'umujura niki mahoro ari ku rugamba hariya za kiro nibwo zakawusa ubwo rero umve no kuvuga kwe uhita wumva ko ari umuntu uri gutobatoba tu ko niyo misiyo bamushinze uwo musore rero kaze muhumurize mubwira ko kwe abatekereza neza bazi n'urugamba iyo ruva niyo ruja bose turi kumwe n'abazaze zo bazaza turi kumwe ahubwo buri muntu wese namwe mutubaze ibibazo mwari kwemera ko asenduka akomeza kubatobera uhaguruke kuri urugamba turwa none gusa batangiye kera basukuru bararwanye natwe turi kurwana nimudahaguruka tuzarugaga abana bacu maze amahoro gatesekare amasabyara amavuta ikibazo nyamubaza none ko yavuze ko leta itabafasha ahari none ko umwanzi yaduteye arabona ko Jire wenyine aragwana ukwe agasubiza M23 inyuma na ule Museveni awe aragwana wenyine agasubiza M23 inyuma nangwa se baramanza bishyiranwe imbere yo kujya kwataka umwanya ndahita ngusubiza nubwo hari ndi kuvuga sindi niba ndi kuvuga mu rurimi rutari kumvikana neza hari igihutu cyanjye niba kigoramye ariko ndi kugerageza kukivuga neza koko
Ndivuga ko ngewe ndahasha umwanzi genyine. Ndivuga amateka y'urugamba tukirutangira, wenda turitse byakera. Kwa rutangiye twicaye pinga turi kumwe n'ibyama n'ubwoko bwose bwa Norkivu. Ubwo tukomeje kurwanya nuko ubwoko bwose bwa Norkivu wahagurutse turi kurwanya umwanzi hamwe. Ariko abonanga nabo kuza gutoba bakaza biyambika uruhu rw'indama kandi aramasega adyana. Ni kuvuga ngo kiginga basirikare be bari ku rugamba matata basirikare bari mu nzira bakuru amahoro basirikare mu rugamba jamara basirikare barahari yida basirikare barahari kabida basirikare barahari yambikara ari basirikare barahari domi ari kuri yose mu zara ba basirikare basirikare barahari n'undi wese urumva ko urugamba rumureba naze ariko anyure mu nzira nyayo yari kunyura mu madirisha n'akuru abasendugu avuye muri M23 ejo anyure mu madirisha apfa muzalendo oya nubwo yaba ari amafaranga miliyoni bari kuguha nubwo baba baguhaye umugore mwiza baguhaye inga n'ibikwi umenya ko igihugu ntabwo wagihinganya n'umutungo ndiwagihinganya n'abagore ndiwagihinganya n'inga n'ibikuyu ahubwo duhaguruke turwane tukoze turwanira igihugu cyacu. Turangiza rero Bwana Jules Murumba, hari ikibazo cyakomeje kugaruka cyane mu bantu bose bagiye batwandikira kandi bari aho ngaho aho muri Masisi cyane cyane no muri Rucuru. Baravuga yuko uwo mutwe wanyu ushyiraho za bariyeri mu nzira ugaca amafaranga, baravuga amafaranga 1,000 ku bantu bose barimo barahitaho ngaho, bakavuga ko ari 10,000 ku bantu bafite imodoka, baravuga ko muca $5 ku nka cyangwa se ihene ku itungo, bakavuga ko hari n'amafaranga muca ku butaka ku mwaka. Hari nibyo mubambura mu nzira iyo bagiye batwaye ibyo kurya, ibintu bafite mukabibaka. Barababaye cyane abaturage babibaje inshuro nyinshi cyane. Uyu ni umwanya wo kubisubiza, nubwo nabonye bagenzi babo batabibajije cyane ariko barabibajije, icyo kibazo cyakomezaga kugaruka muri bose. Urabasubiza iki Bwana Jules Murumba? Ndabasubiza mbahumuriza kuko kuyobora abantu si ukuyobora abamarayika, n'abamarayika mu ijuru bamwe baracyite baza gusambanya abagore hano ku isi, Imana irabahanura. Ari na Satani yari ari marayika ushinzwe urumuri yari igumuye ku Mana. Abantu tuyobora si uko ari abamarayika, duharanira gukora ibyiza kandi tubikora n'umutima wemye. Ariko aho nasesengura ni uko abaturage bazi urugamba turwana bashyiraho umusanzu wabo ku bushake tutabahata. Nabo ni urwana journalist ndakubwiye ngo ni uko leta itaduha urubuga, ndakubwiye ngo urugamba leta ivuze ngo ishyiraho $1 ku bakongomani buri muntu nuri Kinshasa nuri Lubumbashi nuri Goma agira ku rukuru yarishyiramo ibyo dolari kandi tukabona $123,000,000 no ku buhinja rw'umugongo kugira ngo batufashe. None urashaka kumbwira yuko abaturage aribo bishyiriraho imisoro yo kubaha? Iwacu aho tuyobora dufite ibirindiro bimwe aho bita muri Biza no muri Bukoma muri Rutshuru, dufite ibirindiro aho bita muri Bwito, Bukombo, Tongo, Bambo n'ahandi. Mbere yuko intambara ngera gushuha cyane, igihe twaba dufitegaho amahoro make agatekano gake, twubatse amashuri, twubatse ibiraro, twaciye imihanda, twateye ibiti byo gufata imihanda, urukundo mfite ishusho amashusho mfite video hano y'iminota 18 documentaire nakoze mu 2021. Ibyo ni byo mwakuraga mu misoro babaha? Si imisoro ahubwo twe dukoresha, twumva ko nyine igihugu cyacu kugira ngo izatere hari icyo bita autoprise en charge. Ni uguharanira umuturage kumwumvire ko urugamba rurwe umuhanda ntabwo dukeneye imodoka kugira ngo tuwuce, dufite amasuka tukumvikana, kubaka ibiraro, dufite ibiti, dufite amamashini gabazi imbaho, tugazajya byubakira abasirikare bacu bagashyiraho kontribusiyo yabo y'amaboko n'ubwenge tukabikora. Ni ukuvuga ngo rero sinaba ndi kubakira umuturage amashuri, ndi kumwubakira poste de sante, ndi kumucira umuhanda, ndi kumwubakira ikiraro, hanyuma se nabwo ndi njyewe kugira iki wo kumupfobya? Ahubwo ababi barahari. Ni wanjye ntabwo bose sinjyana kugira na kugura umusirikare no muri Amerika usanga abasirikare banyuze babacikuze ku mategeko bakica n'abantu ku muhanda. None abo babi murabahana se? Barahanwa. Iwacu twe dufite iwanjye aho ndi ho mfite ubushobozi bwo kuyobora n'abasirikare banyumvira, dufite icyo bita reglement d'ordre interieur, dufite stati, dufite code amategeko abagenga mwebwe atugenga. Nibyo umusirikare wacu twe ntidutoragura umuntu ngo tumuvanye mu muhanda umwana w'abandi ufite imyaka 15-16 ntabwo yanakora ngo tubiguze umusirikare. Twe twasinye amasezerano na APR de Genève na CICR
na yeme na droit de l'homme ya Monisco atugenga kuje tugomba kuhuhiriza ikiremwa muntu turukumvikana ayo mategeko imutegero wacu yaje ndutumutora gura ngo fati umuntu ja kugwana tumunyuza ku mashuri kiga mu byo yiga harimo ingenga bitekerezo harimo formation ya gisirikare harimo amategeko atugenga yarangiza akanarahira akavuga ngo imbere y'Imana n'abaturage n'igihugu nemeye kuzasesa amaraso yanjye rwanda igihugu kandi ndatoto z'umuturage ndabangabira n'inyungu z'igihugu cyanjye nizarenga kuri aya masezerano imana izava n'ingota mu ijoro ingubite ndazyiturutse ndi uwa mbere gupfa ibyo bintu turabikora wenda na bibaye ngombwa nazabikorera reka tureke iby'imana mwebwe iyo bamaze kurahira nk'uko nguko bagakora amakosa nk'ubu ngubu wavuga ngo mumaze guhana bangana gute mwabahanishije iki turafunga abasirikare wacu barafunga umusirikare wacu wakoze icyo bita ngihohoterwa agafata umugore ku ngufu cyangwa kica umuturage amuziza ubusa cyangwa akamwambura ibihano birahari nabwo nakubwira mu munzenzi igoma buri mekanizme zacu twiyubakiye umusirikare fulani wafunzwe hejuru uko yakoze ibyaha kuko iwacu tukabona igifungo cyo gufunga umuntu ngo tumufunge imyaka 10 ndavu twamubika ariko yari ngombwa dusaba baba ntitwasinye amasezerano bakatwinjirira kuri leta bakaza bagashikira umuntu akajya guhanirwa ibyaha bye wenda kubw'umuntu umutekano wabo sinabavuga ariko n'ubundi iwacu tubikora mumaje gufata bangahe mufunze bangahe ngo kuva mu mwaka w'2017 ndakubwira ko tumaze guhana abarenga wenda 5 bakoze ibyaha bitandukanye byo ndashobora kubwira ku maradiyo hano harakandi nibagiye gato sendubye ari kuvuga yereko aje yihangana ndagonyorere abaturage imbunzi zimeze nabi zaturutse ibicuru zaturutse imasisi zaturutse imiragongo zimerewe nabi hariya kuri Goma zimerewe nabi abandi bambutse n'imipaka mu Buganda abandi ariko yavuze ku maradiyo ngo ndambunzi zihari byo numva biri kujya ku mutima bikagaragaza nyine ko atari umuntu dukorana si umuntu ufite ideoloji umwe zabitekerezo nk'iyanjye ko njye ibyo mbora byose ngiramo n'ikimuntu wumva ko baranibiri uburenganzira wa kiremwa muntu kandi iyo ababaye nanyuma mbabaye niyo mpamvu naretse n'ubuzima busanzwe ndaza mbamwira ijambo kugira ngo ndengere kiremwa muntu ubwo rero abatwumva bumvishe ibyo usubije abahari aho ngaho barimo barumva ibisubizo byawe reka mbashimira ariko nongere ndangize mbashimira mwembi nshimira Sendugu Museveni nagira ngo ushimire kuko waje kuza gusubiza bino bibazo Sendugu Museveni urakoze yewe umuntu yavuga ngo izi mibare wizi mibare ntarondogora nkuko ariko rondogora atangiye avuga ngo ahumurije abaturage wahumurije umuturage utateye ubwoba icyo ni cya mbere kivuyemo ari kubahumuriza kuko yari yabamaze icya kabiri ububaka ibiraro ububaka amashuri ni mu nshingano z'umuntu witwaje imbunda inshingano ni ukuzana umutekano ni ukubaka amashuri wumva ukuntu bamaze abaturage babamereye nabi barabambaye birigwa batega imodoka muri rugari ikarenga hepfo ibirume hari ku mboga twebwe aho turi ko tutari twubaka byibuze n'ikiraro kimwe turubakisha ikiraro aho turi hari leta leta irahari n'ifite izo nshingano zo kuyikoresha ubwo ni ukuvuga ko we aho ari na leta yayivanyeho niwe ukoresha ibiro ukisha amashuri niwe ugire gutebira byose yavanyeho leta twebwe muzaze muturebe aho turi n'inshingano za leta ibyacu ni ukuvuga ngo umwanzi araje tugatabara nta kindi ariko arimo aravuga yuko nawe wabeshye aravuga ko wabeshye ko nta mpunzi zavuye aho ngaho muri Masisi ziri hari Goma aravuga ko ibyo wavuze atari byo hari aho Masisi ihanye umupaka nande na Rucuru ngewe ahantu ndi ntabwo ngeze isake isake rero niba zarahavuye zikajya i Goma cyangwa se zaravuye ikarenga ni muri Rucuru zikagenda zikagera i Goma muri Masisi aho ndi muri gurupe ya Muvunyi Kibari ndi muri sekiteri ya Gatoyi ndi muri ufamandu ya mbere n'iya kabiri nta mpunzi n'iyi n'imwe yahavuye izahavuye zavuye ku mupaka aho ayobora zavuye ahantu Mahoro ayobora ariko aho Matata ayobora aho Kiginga ayobora Inosa Kiginga ayobora aho Fankore ayobora ahandi ayobora nta mpunzi n'iyi n'imwe haratekanye abo ngabo bakoresha ibiraro abantu barabahunze okay. Uko bari kubasaba imisoro n'amahoro birengeje ibya leta unamushimire ariko ngo ejo n'ejo bundi azabibazwa
Okay, urakoze cyane Sendugu Museveni kuba waje kwitabira kino kiganiro. Urakoze namwe Felere, urakoze cyane. Kandi kwa ku isabato ikiganiro kindi nzaguhereza General Kigingi na Matata nzaba nicaranye nabo mbaguhereze kugira ngo banyomoze kinyoma cy'uwo mugabo. Okay, urakoze cyane. Uwo mukozi w'u Rwanda. Urakoze cyane. Jire Murumba nawe ngushimire nawe urakoze cyane kwitabira kino kiganiro. Murakoze cyane nubwo wenda amasaha yadushiranye ariko ibyo kuvuga ngo twe twimuye leta Sendugu yaba azi ko leta yujuje ibyangombwa ntabwo akagombye gufata imbona nyine ngo ari gutabara igihugu kuko igihugu cyagombye kusubira igihugu n'ubwa leta iyo rero tuhari nuko hari ibibazo bitagenze neza byatumye tuvuka bigatumye iwacu hataba amajyambere hatagira iki iyo turwanira abaturage bacu ibyo byose tugomba kubibavanamo no kubigisha ukuntu ejo hazaza bagomba kwifata bakirwanirira.